Vimani, jewe shao ntarukwa hai maana. Mana meze nabi pe. Ini mitwe sharwo. Zekara. I'm not sure. Nimu kana cherere rukwe. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. No kumamwita mboga none se ko mbona hano zanira kantu ko kunywa nyine kugira ngo ni charging ayarahagije kanza nizi ngasome hoya ntarebe
none se bimeze bite akomeye witwa Alice ntabwo nzi se ngiye nakwibwira ndakuzi uranze none se uribuka ubushize nza hano makosa mwari murimo urayibuka yakomeje na nubu cyangwa hari ikintu mwari kosoye se mwari kosoye ariko ababyeyi bawe ntabwo babizi none se ko mbona uri bowadi utari romantike byagenze uti uri mu bandi uba wagiye hejuru ariko iyo mbonye uhita usuhererwa niko gwaritse Alice izi neza ko mbona wajunjamye no kujunjama mbonye se umbona ute ubibona gutya ikizamini se ushize waragitsinze ni gakeye kubera amakosa mwirirwamo urabona watsinda watsinda ikizami uyu entre kuzanye kamwe se na ntabwo watamiraho kuzanye kamwe na ugiye nyine wiza kwicara uyu muzugu uzo kwicara anga uzarashaka kunywa ntabwo wasangwe ugiye nyine turaza kuza kubivugana urakoze cyane enjoy sante kuyinywa ku bwawe kubwanje se gufite ubwoba cyacyo kubwoba ariko ibyo se niko wagiye kubwoba imisatsi wawe ihita ngwiki ariko nimba ugize amahirwe yo kuba uri kumwe na prefe iri foku uba ugomba kwirekura siko bimeze siko biri ntabwo mboga yakubwiye se ko ari wowe utumye nza hano ntabwo yakubwiye kuki atakubwiye se niki cyagusibije ishuri se nimba atakubwiye umbonye ute se umbonye gute uribuka rero amakosa wakoze ubushize sinaje hano sina wasanze ibyo mwari murimo ntubyibuka none rero mfite decision yo gukwirukana mfite decision yo gukwirukana bitewe n'ibyo nabasanzemo urimo kujya ngenda ntareba eske nyirabayazana ninde maze kubona ko nyirabayazana w'ibi bintu byose ari wowe irifo ko wowe ngomba guhita guca insinga hakiri kare ngagukura mu banki ariko ntabwo ari njyewe njyenyine nyine nimba atari wowe wenyine abo bandi nzanye na mbamenya ariko ibisubizo biri kuma ko ari wowe oke umva ko ugomba kujya kubanziriza abandi ukaba ubavuye mu ko mbona ari wowe virusi siko bimeze rero ushaka imbabazi soma hose ntabwo ujya unywa inzoga rero niba udashaka kumwirukana hari igikorwa nshaka ko dukora nshaka ko turyamana kuko bariya bo bagiye ku ishuri bihoreye kuko n'amanota yorega wayabona umpaye agaciro ndumva iby'amanota ntabwo wakwirwa ibishidikanyaho siko bimeze yego ndashaka ko dukora rero igikorwa ngirana tukaryamana kugira ngo utazaba umuswa mu bandi kandi wari wowe wagize amahirwe yo guhura na perefe siko bimeze sevu
qui est déjà très important, ok? Ce que vous dites. Nazana warayihugirwaho ni nk'ipusi ntashobora kugera hari atari yayisoma. Reka mureka yiryereka tugiye icyo twikorera sibyo. Shaho nshimishe sibyo. Ese mwana umusa. Hari uko nagushyigikiye wabinyongoreye nkagushyigikira. Ndi buriya wari usanzwe umukunda nawe abizi neza cyane. Ushaka kubwiye Sandra no kuri kima. Onda uriya zanini. Ndari namubwiye kumukunda. Dore tumaze igihe kingana no kwezi n'igihe. Yari yarakwemereye se? Yes, rero nyine niyo kuri mwana nyine. Aba dushaka kugira ngo agaragaze ko ari umuntu nyine uri aho nyine kandi zanini bizera na singa byatahari. Afite imikino kure cyane. Sibyo. Kandi nabyo nicyo kintu mukundira. Rero reka nkubwize ukuri. Kuri uyu mubona inyuma ntabwo ariko ari. Reba akundana na Dani. Wari ubizi? Wari ubizi? Ndabizi rwose. Witeguye guhangana na Yarize nawe aramukunda. Buriya ni uko kubona umuntu nyine yigize kuriya yigize umurokore ntabwo aba ariko bisobanura ko no mu mutima ariko ameze. Urumva? Wowe ariko ubanza ukamwitaho ukabanza ukamucunga neza. Cyereka mubwire pe, sibyo? Tubona nuko byagenze kuri yayindi yarangoje isoni imbere y'amaso yanyu sibyo ntabwo byarangiriye yariya kuza n'inka cyamukunda cyane urumva ugiye gukomeza gutwika rero ndacyamukunda cyane utahaza gukubita ahubwo mbabazwa n'ubuzima bwawe utahaza gukubita urushyi uzabibona azi n'ibyo nagahabwa yabikora azakumena ariko ndabizi uriya muntu ni karume turabana ndamuzi turabana ariko shareka mubwire sha ukundo nta kintu udakora pe sibyo nzagura ibishoboka byose umuntu yakumenye ho amazi oya sha rwose David rwose ndabizi bizaza ubonye byo hangana na ndabizi biya nuko abana bara batipa ubwo ngiye gushaka ibishoboka byose kuryo yava muri bari abahungu sibyo ejo bwo tutagira buriya mwana nawe ndende bigatuma bibangamira ukundo rwanyu nawe ntacyo nkwijeje umusa ntacyo nkwijeje rwose nawe ugenda umufashirize bya byibuze bazi oya wowe reka nkubwire njye nakubwije ukuri sibyo nakubwiye ko akundana na Elise ndabizi none se urabona wahangana na Elise turakundana none se urabona wahangana na bariya nge turakundana re yewe ngaho hatanu wenda shobora kuba yakoze ibiriya kuko mwabimuha njye rero nabonye ubitangiye ariko reka nkubwire reka nguhe n'inama ubutaha ntuzongere gukora ariya makosa utungure umuntu mu nzira upfe kwishora ukubita ibyaha ntabwo uzi ko niba urebe kuzabimuganirizaho noneho ikindi noneho ariko rwose urashyira koko reka nkubwire reba ukwezi kumwe konyine ugahita utera umuntu ive ahubwo uwo urebye ubona utari umusazi mwana ubwo ubonye ugiye guhangana noneho wihakuzana ibintu byo kwihutisha ibintu wapi ukwezi kumwe oya reka mubwire sandra utandeba gutya utagira ngo uzi ibyo ukabona wanjye nagira ngo ndi umwana njye ufite inzu yanjye indi ndakuzuza byimba sha ngaho byimba weguka n'umwana ibyo wivuga ntabwo ubizi imana sibyo ubu ngubu utoza njye gusoza ishuri ubutaha niba kumenaho amazi gusoza ishuri sinzaba ndaho hafi ariya kazi kanjye karateguye oya njye nkugira inama urumva mugira inama ndamuzi turabana muzi neza urumva ibyo rero wihaye byo guhangana mwana David shobora kureba ushobora kongera inama ariko ntacyacinetse ngaho hatana ndamukunda hatana rwose utwike ni hazajya hayo nzajya nshaho urumane wenyine cyangwa se ni nk'aya namba bajya uyu munsi
Ibi nakora icyungu. Yega zani nkura mwitiranya. Zani nkura mwitiranya. Ntabwo ari nkatwe twerura ngo tubishyire hagaragara ngo nkangi bundazwi. Arisi. Neze bitese. Kumba nawe gunza cyane ari gutekereza ikize. Ngasana risa. Kumba gucangamuka. Ambaguze ibintu wankoreye. Ibikize kandi. Nakoze ibikize. Kibyo nkora ari byinshi. Nawe yizi. Nyine nawe uri yizi. Wena se cyambere mfasha abantu hano kwiga, sibyo? Subona akazi nkora kenshi kubafasha ngo bige. Nta bindi bintu bibinkora hano. Kugira ngo umuze na perefe. Uzi ibintu yankoreye. Perefe yaje hano aje kudusura. Nyine nimba yaraje hano kuko ibyo ndabizi koko. Ako saza kudusura abandi bagiye ku ishuri njyewe nsiga hano ngenye. Gute se cyagiye ko nari nkubwiye ngo usigare tube tuganira perefe abageze hano. Nge nari nzi gahunda ye nari nzi n'umuntu uhamurangi. Nese ukoreye iki? Mbwira neza, mbwira neza. Ntuvuge mu ncamake. Rambura numve. Urabizi nyine ko perefe yadusanze nyine njye n'abahungu hano. Yaraje arambwira ngo kugira ngo atanyirukane ansaba ko turyamana. Waramuhaye se? Aretse kumbaza ubusa. Ariko hari ibintu ndi kugenda numva, ndi kugenda numva. None se bivuze ngo waramuhaye? Nabuze nyine ukuntu mbikora ndamwemera. Ibyo kasa kumiro. Nizo ubwo wabuze ubwenge bwo kwihagararaho. Basi se waba waributse gukoresha agakingirizo. Hoye. Mwakoreye aho. Ntabwo nari mbizi ariko nimba mutangiye namwe ibyo ngibyo murakabya. Perefera afite gahunda yo kuza kugira kukugira. Wasanga mwe mubiziranye. Ahubwo ndabamenye nawe ushobora kuba wari ufitanye gahunda nande na perefe. Ariyo mpamvu umwana ninjye wisibije. Ninjye wisibije. Ndetse ko nagusibije nawe urahaguma njyewe ndi perefe. Ese se wowe uduha amategeko hano? Oya, ariko gutanga amategeko ntabwo nari kuguha amategeko anyuranye. Kuko perefe nimba yageze hano, ndetse ko yakubonye hano ntiyavuga ngo ujye ku ishuri. Ndumva ntavuga ko mwarimu ufitanye gahunda. Gusa nibwo yarabikoze. Mbabarira ntabwo nari mbizi. Gusa nanjye biranungu. Kuko perefe nanjye namubonye ageze hano uwo mwanya. Gusa mboga ntihagire ikintu kimbaho. Uzamenye ko ari we wabiteye. Ntawe iyo ukemera ukanamuha ariko mugakoresha puridanse. Njyewe yenda reka nemere ko naba narabiteye ko mwaryamanye kuko sinari mbizi, sibyo? Ariko wabuze ubwenge buke bwo gukoresha n'iyo puridanse. Wumva si bibazo atari wowe waba warabyiteye cyangwa wasanga ufite n'agapira.